Hakurya Adamu yakoze amakosa yo kurya itunda, nako reka rirye. Imana nayo yakoze amakosa ijya kumugira Umuheburayo, iyo umugira umuzayirwa ntabwo akaba yarariye itunda. Buriya Adamu yaba umuzayirwa akaba akiri muri Edeni, kuko yari gutarya inzoka, itunda akarireka. Buriya hariyo Imana yarakotoye, iyo umugira umuzayirwa yari kurya inzoka akareka itunda. Ubu nakabaye ndi muri Edeni uyu munsi nanjye. Koko iri jambo ntabwo ari ukubeshya, simbabeshye mwa bantu mwe. Ntabwo Imana yaguha byose. Iguha ubutunzi nta mahoro, yaguha ubwenge nta mafaranga, yaguha ubwiza mu maso nta gatafari, kaguha agatafari amatama abyimbye. Uzacunge abo uzasanga bose bafite imihumetso minini, usanga bafite amabinga. Waba muremure ugaheta ibitugu, waba mugufi ukabyimba impfundiko. Njye narumiwe, iby'Imana byose niyamfasha nyirimo na bombori bombori, keretse nyine ubaye nyine gusa uri umusenzi usenga uri muri Yesu cyane, niho honyine wakira byose mu izina rya Yesu. Haleluya, amina. Umugani ngo ikitari icyawe kiragenda, my friend. Niyo mpamvu buriya muri iyi si kubaho ntago ari ukubaho iminsi myinshi, ahubwo nyine kubaho unezerewe. Don't live long, ahubwo enjoy life, nicyo cyihutirwa. Buno buzima mufite muri iyi si ni ubutizanyo, uwaguhaye ejo yanakwambura. Simbabeshye muranga nk'abagenzi, mujye muburya mucuranwa. None se sha mwabana mwe n'ababeshye, ubu umutindi w'umukene n'umukire ufite ama etaje udahari, ninde wowe n'utundi kweri muri iyi si? Ahaha, nezerwa uburye neza wishimye, niba ubonye amafaranga 100 yawe ugura agafilime urya ubuzima, urumva? Niba ufite desa ugura agafilime urya ubuzima, nkusezera umeze nkaho ucuranwa. Ubundi iby'iyi si urumva mumeze nk'abahawe n'umusazi, kandi iyo umusazi ngo yaguhaye ugatinda arisubira, urumva? 운명입니다. Ntago mvuze ngo ni Imana, ntago ariyo mvuze mwa bantu mwe mutazankorera ishyano. Ntaganiraga ntanze ingero, ariko mujye murya ubuzima nk'abacuranwa basezera, murye isi cyangwa wanjye nayo izakurye. Dore nta n'imbabazi, murabizi ko iby'isi kuturya byo ni shuwadiru. Ubundi wanga kunywa byeri bakazayinywa ku kiriyo cyawe. Ni iby'isi. 황후가 될 거다. Ati uzaba umwamikazi, abwira mushiki we. 도와 None 되는 겁니까? ugiye kumfasha? 그 누구도 다 가질 순 없어요. Ati muri iyi si ntawabona byose. No one can have everything. Ntawagira byose muri iyi si. Koko iri jambo ntabwo ari ukubeshya, simbabeshye mwa bantu mwe. Ntabwo Imana yaguha byose. Iguha ubutunzi nta mahoro, yaguha ubwenge nta mafaranga, yaguha ubwiza mu maso nta gatafari, kaguha agatafari amatama abyimbye. Uzacunge abo uzasanga bose bafite imihumetso minini, usanga bafite amabinga. Waba muremure ugaheta ibitugu, waba mugufi ukabyimba impfundiko. Njye narumiwe, iby'Imana byose niyamfasha nyirimo na bombori bombori, keretse nyine ubaye nyine gusa uri umusenzi usenga uri muri Yesu cyane, niho honyine wakira byose mu izina rya Yesu. Haleluya, amina. Hakurya Adamu yakoze amakosa yo kurya itunda, nako reka rirye. Imana nayo yakoze amakosa ijya kumugira Umuheburayo, iyo umugira umuzayirwa ntabwo akaba yarariye itunda. Buriya Adamu yaba umuzayirwa akaba akiri muri Edeni, kuko yari gutarya inzoka, itunda akarireka. Buriya hariyo Imana yarakotoye, iyo umugira umuzayirwa yari kurya inzoka akareka itunda. Ubu nakabaye ndi muri Edeni uyu munsi nanjye.